icyo nakubwira wowe Gashoza Ntambara nuko birangira utsinzwe. Iyo wanze imishyikirano uba ushaka gushyingurwa. Gashoza Ntambara iteka arabyicuza. Gashoza Ntambara witwa hari ibimenyetso bitatu tubona muri iyi ntsinzi. Ikimenyetso cya mbere, Imana iri ku ruhande rwabo kandi ibarwanirira ibitewe n'urukundo n'imbabazi byayo. Kabiri, igihugu basezeranijwe bazagifata kuko Imana ariyo ibaneshereza. Gatatu, ukiyemera ukishyiraho ukumva yuko ugomba gukura wishyira, mpamya ko Imana yo mu ijuru itabasha kugushyigikira. Ukuri kuratinda ariko niguhera, ikinyoma kiriruka kikiruka cyane, ariko iyo ukuri kuje kurucabuca gake gake nk'akanyamasyo birangira gutsinze. Rero wa muntu we ubona yuko uri mu mafuti kandi ukabona ko ukora amafuti, ukanga kuganira n'abantu, ukanga guca bugufi, ndagira ngo mumenyeshe ngo igihe runaka cyawe igihe nikigera uzicuza. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Bantu mubabaye, bantu mubona munanijwe n'urugendo, nimuhumure, nimuhumure, nimuhumure. Niba ari Imana yabivuze, ni Imana yabigusezeranije, byanze bikunze uzagitura. Niba hari ikimana yavuganye nawe, byanze bikunze uzakibona. Ibuka biriya bintu bitatu ngo tugomba kubona kandi tukazirikana. Hari ibintu bitunanije, hari ibintu bitunanije, uburwayi buratunanije, imiryango iratunanije, abaturanyi baratunanije, abajura baratunanije. Ibyo byose Uwiteka arabireba, ibyo byose Uwiteka arabireba. Iyo bishaka izo ngabo yagenda zigizayo, abatera ubwoba baryama, Abisirayeli bagakomeza. Ariko byabaga ngombwa ko bafata intwaro bakarwana bagatsinda iyo mitwe. Nawe fata intwaro urwane, intwaro ziba dusangire ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'umukristo nyawe mu rugendo. Muri kumwe na Zorobabeli Ngendahimana. Ndabasuhuje nanone. Uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'umunsi kuri Zonge Empire. Iryo uyu munsi riri mu gitabo cya kane cya Mose cyitwa Kubara, igice cya 21 umurongo wa 21 kugeza ku 35. Turaba dusubiza ikibazo cya gatatu kigira kiti, mbese mu byo nsomye harimo urugero rwiza nakurikiza cyangwa se urugero rubi nakwirinda? Umutwe w'amagambo uragira uti, Abisirayeli batsinda Sihoni na Ogi. Imirongo irimo isomo ry'umunsi ni umurongo wa 23. Inyunganizi mu masobanuro ni indirimbo ya 99 mu gakiza. Reka dusenge. Mana itanga gutsinda no gutsindwa, tuje imbere yawe tukwisabira gutsinda ibiturwanya binyuranye mu gihe cyacu. Tugiye gusoma ijambo ryawe, ngiye impamvu itumye tugira duti kwejesha amaso yacu kugira ngo turebe itangaza byo mateko yawe. Amena. Twihuse reka twashe gusoma ayo magambo mu ncamake, dore ko impamvu mbanje ari hahantu hagira hati, numara gufashwa n'iryo jambo urisangize bagenzi bawe. Mbanje kugira ngo tuganire nk'abakunzi banje kandi nifuriza ibyiza byinshi, nifuriza ibyiza byinshi. Nasobanukiwe n'agaciro kitwa urukundo. Urukundo si ukugwijana cyangwa igihumbi ngo ugende ugure icyayi unywe, ahubwo urukundo ni ukukwifuriza ejo heza. Rero nasobanukiwe neza n'ibyiza byo kubaho mu buzima bwa Gikristo, bwo kubaho mu buzima bushaka Imana. Ni ubuzima bwiza cyane, nihuye n'ibibazo rwose ibyo ngibyo bicama ugakomeza, kuko ufite amagambo muri waguhumuriza kubwira ngo birashoboka kandi nta na kimwe kigeraho kitabashije kwemerwa n'Imana. Niyo yemeye ko Yobu ahura na biriya bintu, ariko ifite isomo ishaka kwigisha. Yemeye ko Lazaro arinda apfira kwa munyamutunzi, agahembwa kujya mu gituza cya Aburahamu. Tuza rero wiyitonganya ngo kuki je ndumukene abandi ari abakire, wenda yakugeneye kuzahembwa mu gituza cya Aburahamu. Ibyo nabyo reka mugiye mubimenya, ntabwo ibyo yadusezeranije ari ibigaragara tugihumeka, ahubwo icyo ishaka
n'ubugingo buhoraho. Nyurwa rero n'ukuri, kutanyurwa mwibuke ko bivugwa mu bintu bituma dusaba nabi. Kutanyurwa, nyurwa n'ukuri, hanyuma ubwira Uwiteka we uti niyo bishoboka iki gikombe kindenge. Twamenye ibanga ry'ubuzima, kari ukwihanganira ibibazo. Wajya gusenga uti Mana bindenge, ubutari kubye kuko je nshaka ahubwo bikushaka. Bantu mwirirwa mutonganya Imana ngo Mana ngo sohoza amasezerano yacu ngo duhereze. Murakora ibyaha, muturize Uwiteka ahubwo mukizwe mwanga ibyaha n'ibisa nabyo. Ibyo yadusezeranije ko izabitwongerera, izabiduha nitanabiduha, icyo si cyo kigendererwa. Kora iguhereza imigisha nitanayiguha, ibyo ntabwo bibuza kwitwa Imana. Twaba dupfuye, twaba turiho, twaba turwaye, twaba turi bazima, twaba dukize, twaba dukenye, iracyitwa Imana. Ituzi future, ituzi ejo hazaza kurusha twebwe. Iyo niyo ibizi impamvu y'ejo hazaza. Icyo usabwa ni ukwituriza rero. Abantu benshi babujijwe, baciwe intege n'urugendo no kudaturiza Imana ngo ibyo yagennye bibeho nk'uko bikwiye. Reka rero dusome ayo magambo twihuse kugira ngo tutaza gutinda. Imana y'amahoro ikomeze kukwitaha wowe ukigeje kuri uyu munota ugifunguye iyi video. Niba wumvisha ari byiza, nagusaba ngo ukore subscribe kuko niyo tiki yonyine igufasha ko igihe cyose dushyize ikiganiro gishya kiza kikakugeraho. Iyo umaze gukora subscribe ufungura inzogera, hanyuma uko ikiganiro kigiyeho bagahita baguha icyo bita notification cyangwa se kukumenyesha ngo nyamara ikiganiro kigiyeho, fungura wiyumvire. Ndacyakubwira nti birashoboka ko ikiganiro kikugezeho imburagihe, ariko icy'ingenzi ni uburemere bw'ibitwawe kurusha igitwara. Icy'ingenzi ni ijambo wumvise ukarishyira mu bikorwa kurusha amatariki runaka riziyeho. Gusa ni impamvu ziba zabonetse kuko turi mu buzima buhenze bugoye, ariko je mbijeje ko turi kumwe. Niba nakererewe nzashya nkora uko nshoboye kose runaka nshyiraho 2 kugeza igihe twongera tugasatira ya tariki. Gusa twaba turwaye, twaba turi bazima, twaba dufite ibibazo, ibyo ntibikuraho ko Uwiteka ari uwera. Haleluya. Abisirayeli batuma intumwa kuri Sihoni umwami w'Abamori bati, reka tunyure mu gihugu cyawe, ntituzatambikira mu mirima cyangwa mu nzabibu, ntituzanywa amazi yo mu mariba, tuzaca mu nzira y'umwami tugeze aho tuzarangiriza igihugu cyawe. Sihoni ntiyakundira Abisirayeli ko baca mu gihugu cye, ahubwo ahuruza ingabo ze zose ajya mu butayu gusanganira Abisirayeli, agera Yahasi arwanirayo n'Abisirayeli. Abisirayeli bamutsindisha inkota, bahindura igihugu cye, bahera kuri Arunoni bageza kuri Yaboki ku rugabano rw'Abamoni, kuko urugabano rw'Abamoni rwari rufite ingero zikomeye. Abisirayeli batsinda iyo midugudu yose, batura mu midugudu y'Abamori yose. 33 barahindukira barazamuka baca mu nzira ijya Bashani. Ogi umwami w'i Bashani abasanganiza ingabo ze zose muri Edureyi ngo abarwanirizeyo. Uwiteka abwira Mose ati, ntumutinye kuko mukugabizanije n'abantu be bose n'igihugu cye, nawe umugirire uko wagiriye Sihoni umwami w'Abamori, wa wundi wari utuye i Heshiboni. Bamurimburana n'abahungu be n'abantu be bose, ntihasigara n'uwa kirazira, bahindura igihugu cye. Reka twinjire dusubiza rero ikibazo, urugero rubi twakwirinda n'urugero rwiza twakurikiza. Je urugero rubi naronye kuri uyu murongo muri rusange 23. Sihoni yahisemo intambara aho kwibukanya inzira y'imishyikirano ku 23. Bamubwiye bati reka twiciremo, nta kintu na kimwe cyawe tuzakoraho. Aranga, ahubwo ahita ahuruza ingabo, birangira agize ati atsinzwe. Ntabwo turi bitindeho ibingibi cyane nubwo tunabivugaho. Ndagira ngo umenyeshe wowe babwira ngo twumvikane,
wowe babwira ngo twumvikane uti ndashaka kurwana, ufite ingorane. Urugero rwiza rero ku rw'Abisirayeli rwo gusaba imishyikirano ni urugero rwiza rwo kwemera ko abantu baganira bati reka twigendere duce tubyumvikane, wowe uti hoya ahubwo ngomba kukurwana. Ndagira ngo ubwire ngo kwihanira si sawa, intambara irasenya ntiyubaka, kandi ugashoza ntambara birangira atsinzwe. Icyo nakubwira wowe gashoza ntambara nuko birangira utsinzwe uzira kwanga imishyikirano. Gashoza ntambara rero birangira atsinzwe azira kwanga imishyikirano. Gashoza ntambara witwa Sihoni byarangiye atsinzwe, na gashoza ntambara witwa Ogi byarangiye batsinzwe bazira kwanga imishyikirano. Rero urugero rubi rwo kwanga kwicara n'abantu ukiyemera ukishyiraho ukumva yuko ugomba gukura wishyira, mpamya ko Imana yo mu ijuru itabasha kugushyigikira. Ukuri kuratinda ariko niguhera, ikinyoma kiriruka kikiruka cyane, ariko yuko rikuje kubucabuca gake gake nk'akanyamasyo birangira gutsinze. Rero wa muntu we ubona yuko uri mu mafuti kandi ukabona ko ukora amafuti, ukanga kuganira n'abantu, ukanga guca bugufi, ndagira ngo ngumenyeshe ngo igihe runaka cyawe igihe nikigera uzicuza. Aba bami baricujije, Sihoni na Ogi baricujije impamvu banze kwemera ngo baganire n'Abisirayeli ko dushaka kwiciramo, ko nta byawe tuzanyiriza, ko tutaje kugutwara igihugu, ko tutaje gutwara ubutaka bwawe, kari ukwinyuramo gusa twigendera, waturetse. Atoya, sawa sawa sawa. Reka twikomereze rero n'amasobanuro kugira ngo tuyunge ku byo twisomeye, kugira ngo turusheho gukomeza kuryoherwa n'ijambo ry'uyu munsi. Reka dusome amasobanuro. Sihoni ntiyakundira Abisirayeli ko baca mu gihugu cye, bigaragara ku murongo wa 23. Mu rugendo rwabo bajya mu gihugu cy'isezerano, ubwoko bw'Imana buracyahura n'ingorane zo kubona aho bagomba kunyura, ariko Imana yabavanye muri Egiputa ikomeje kubaba hafi no kubarwanirira. Imana ishimwe, niyo yabashoboje kunesha umwami w'Abamori bakigarurira igihugu cye, niyo yabashoboje kandi kurwanya no kunesha Ogi umwami wa Bashani. Hari ibimenyetso bitatu tubona muri iyi ntsinzi y'Abisirayeli. Ikimenyetso cya mbere, Imana iri ku ruhande rwabo kandi ibarwanirira ibitewe n'urukundo n'imbabazi byayo. Kabiri, igihugu basezeranijwe bazagifata kuko Imana ariyo ibaneshereza. Gatatu, icyo gihugu bazagituramo ubuziraherezo nibakomeza kugenda uko Imana ishaka. Mbese ujye uzirikana iby'Imana igukorera kugira ngo bigufashe kudacika intege mu rugendo, ahubwo ushishikarire gukora iby'Imana ishaka. Icyifuzo, sengera abantu bananijwe urugendo n'ibigeragezo kugira ngo bizere Imana yiteguye kubarwanirira. Haleluya. Nawe uri aho ngaho udufashe dusengera abantu bananijwe n'urugendo, twinjira mu mwanya wo gufashwa. Inshuti yanjye, mwanya wo gufashwa, nyemerera twinjiranemo na ya ndirimbo ya 99 nk'uko bayiturangiye ko nayo igomba kudufasha kuryoherwa n'ijambo ry'uyu munsi. Nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro. Ubwo watubanjirije tuje tugukurikira, tuzi rwose kuri hafi yo kuzatugeza mu ijuru. Sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngo nshidikanye kugukurikira Yesu. Umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu no gukomeza iyo nzira nk'uko wayimenyesheje. Imana ishimwe. Mu gihe hagize icyaza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite,
uzaza uca uwo mugozi uzaba umboshye umutima, nezezwa no kubohorwa nkabona uko ngukorera. Imana ishimwe. Urandinde mwami Yesu, ntunganiriza imigambi, niba naniwe urugendo uzanyibutsa urukundo uti ngwino mwana wanjye, hasigaye umwanya muto kuko uzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye mu ijuru. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Bantu mubabaye, bantu mubona munanijwe n'urugendo, nimuhumure, nimuhumure, nimuhumure. Niba ari Imana yabivuze, ni Imana yabigusezeranije, byanze bikunze uzagitura. Niba hari icyo Imana yavuganye nawe, byanze bikunze uzakibona. Ibuka biriya bintu bitatu ngo tugomba kubona kandi tukazirikana. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ahantu warandyoye, amagambo aramfashije y'uyu munsi. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hari ibintu bitunanije, hari ibintu bitunanije. Uburwayi buratunanije, imiryango iratunanije, abaturanyi baratunanije, abajura baratunanije. Ibyo byose Uwiteka arabireba, ibyo byose Uwiteka arabireba. Iyo abishaka izo ngabo yagenda zigizayo, abatera ubwoba baryama, Abisirayeli bagakomeza. Ariko byabaga ngombwa ko bafata intwaro bakarwana bagatsinda iyo mitwe. Nawe fata intwaro urwane, intwaro z'Imana uzifata urwane, intwaro z'Imana uzifata urwane. Fate urwane, usome ijambo urwane, wizere Uwiteka urwane. Kwizera mukongereho, ndakwinginze umwanya nk'uyu nawe wongere ukomeze urwane. Niba hari icyo mwavuganye n'Uwiteka, niba hari icyo yagusezeranije, wicibwa intege n'urugendo. Ndagusengeye wowe unanijwe urugendo n'ibigeragezo, ndagusengeye mu izina rya Yesu kugira ngo wizere Imana ko yiteguye kukurwanirira. Imana ni umurwanyi, Imana ni umureshi. Komera ushikame muri urwo rugamba. Urarembye, ufite ibibazo, ufite uburwayi budakira, ariko humura, humura. Imana muri kumwe, humura. Imana iri mu ruhande rwawe, ntiyagutaye, irabireba kandi byitayeho. Mu gihe runaka uzabona intsinzi. Haleluya, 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 haleluya. Izere, zamura kwizera ubutuvugana, zamura kwizera ubutuvugana, zamura kwizera ubutuvugana. Uvuge ngo Uwiteka wenda kwizeye, ibi bimbabaje, ibi bintesha inzira, ibi ngibi ni ibigeragezo nkwiye guca amazi. Kuko n'Abisirayeli ntabwo bigeze bagenda ahantu humutse, ntabwo bigeze bagenda ahantu horoheje, bafataga intwaro bakarwana. Nawe fata intwaro z'Imana urwane, izere Uwiteka, kora umurimo w'Imana. Waba ukenye, waba ukize, ubuzima bwose waba urimo, wikitotombera Uwiteka, wikitotombera Uwiteka. Baritotombye bapfamo benshi, abo bapfuye ntibongeye ngo bazuke bakomeze. Wikitotomba ngo usigare mu rugendo, komeza wihangane, imbere hari intsinzi. Haleluya. Urakoze Yesu, urakoze Data, urakoze kutwitayeho kandi umanukiye kutugira neza. Reka ijambo ryawe rero rigire umumaro. Mwami Imana, abumvishe amagambo wongeye kugira ihumure yuko uri kumwe natwe kandi witeguye kutwanga ukatuneshereza. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro, ubwo batubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Ubwo batubanjirije tuje tugukurikiye, tuzi neza kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngo shidikanye kugukurikira Yesu. Umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu, no gukomeza iyo nzira nkuko wayimenyesheje. Umurimo wanjye nuwo
kurikira Yesu no gukomeza iyo nzira uko wayimenyesheje mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe cyangwa kikandemerera urwo rugendo mfite uza duca uwo mugozi uza buboshye umutima nezezwa no kuborwa ntabona uko ngukorera uza duca uwo mugozi uza buboshye umutima nezezwa no kuborwa ntabona uko ngukorera urandinde mwami Yesu ntunganizire urandinde mwami Yesu ntunganirize imigambi nirananiwe urugendo uzanyibutsa urukundo uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto kuzahoza ibyo byose ugeze iwanjye uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto kuzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye uti ngwino yo uti ngwino mwana wanjye hasigaye umwanya muto kuzahozwa ibyo byose ugeze iwanjye wakoze cyane gukurikira iyi video, reka duhurire muri video itaha. Ndabakunda cyane, Imana y'amahoro ibambere imigisha.